Uba ufite ubwonko butekereza cyangwa uri intumbagane? Ndabufite, ntabwo imbeba yabishaje. Wakubona uri kugenda ngo uco yagira ngo uri umuntu muzima. Ese uri kubona ntashaje koko? Urasaza, urasaza se ukoraga izihe mirimo? Utakiri kunanira ibi. Ndahinga, nkavoma, si ubu waza nshakira akana. Akana tujye kuryama tugakora akana ushaka. Agakora agasebe. Gushakira akana ntabwo uri kwibuka uburyo twabigenzaga? Fata he, singaka akana. Kari gatoya, twajyana. None siko ni kukubwira ngo tujye kuryama dukore akantu kanga uzabe nko mugenzi. Umva nyine. Manza wicare dutegereze abandi baturage baza. None se ubu iyo batubwiye ngo turatora ciyamani bwoko ki? Ntabwo ndi kwibuka ariko. Uzi ko twanyuze no kwa ntuza ntibaza? Kwande? Kwa bikokora into bari baza. Nawe se Mayahu wamuhamagaye? Mayahu, Mayahu si ibipfisha abaga yanyweye byamwemerera kuja mu matora? Ariko noneho. Basanga bazi. Eh. Ndi kubona abaturage bose bamaze kuhagera. Nanjye ndi kubibona. Ariko pana, kuki iyo abantu bari kujya mu matora wowe ukagenda wowe ukinywera inzoga, abandi bana bari kujyana na baza gutora, kandi wowe ukura buri mubi? Ariko nkanjye ushaje wacana we, kuko uze ko ufite imyaka zo gutora, waje wagenda ukandeka nkinywera inzoga zanjye wangegeraho. Inzoga zizakwica. Kwicwa n'amacinya utanyweye inzoga, uzi ukuntu nsinziraga iyo nazinyweye wakigoryi? None niba uzinywa, ubwo bwenge bwawe buba nkawe rero sha, ni uko abayobozi sha ntababona ko nzahita. Wumva wumve ko ibyana by'ubu byasaze bamfunge. Wumva iyo ngegera jya bamfungira kunywa agacupa, nari nagusaba amafaranga ngo njye kunywa urwagwa wangegeraho. Wowe rero nimba ntazaza, ndaza ngo nzaza no gusanga no kuyimena nzayimena. Uzamena iki? Inzoga. Umwakutse urubyiruko umena inzoga niko uri. Ese yagutozaga ibintu byo kunywa inzoga cyangwa nkazamubona cyangwa? Ariko kutuvuga sogokuru yarapfuye wangegeraho, ubu kuzimu ntari kwihumagura wa wangegeraho, ikintu kingana gutya nicyo kuvuga umusaza wapfuye. N'ingagi. Ubu kuzimu yenda kwica ururimi. Nasha. Ngo tujye gutora. Nasha. Si aho gutora baraduha amafaranga? Amafaranga sinone ndabizi. Si ubundi bacaga amande iyo utagiyeyo. Ingagi. Aho ndahitabira ntirenda gutanga utwo ndamurucaho najyayo nkica nuko icanga iminota ingahe? Iminota ni ndako ni mikeya cyane. Niyo za 2 ntari kunywa icupa ntacyo byaba bimbwiye, tugende. Kandi duhita tugenda. Babaga ntuza bagiyeyo. Ugiye guhita wigira mu nzoga, oya. Ese umugabo wa ntuza yaje? Kunindagira ibyo nshinzwe kubibi. Ariko nawe ni umuturanyi, wibuka ko twamurenzeho. Umuturanyi satora agasenga n'akayimba yandorereye intumbaganira. Mbese atayiguhereza? Urukumva bakuze bazanye izi nyorisha kubera biriya bijumba byose waneze. Two twabisangiye. Nasangiye nawe, gasangire n'umunyanakarinda nsangiraga nawe. Sawa sha, sawa. Si ubundi abo turatora bo bari bakwitahira akajya kwishakira igipfizi kwa mama Ivone ubukotani. Cyangwa tuje guca kwa Ryamakomari Dorote? Amakomari siwe n'ibi. Ni ntuza. Ejo bundi siko yapfishije ihene ntiyayiriye wenyine? Vugisha ukuri. Hari na bya bintu byo munsi yampaye se aca kwa nasa naho naho nukunjana hese. Byihorere. Nk'uko Dorote yawe. Duhaguruke. Bijaga biragira nta kuntu twaja kumunyura. Tugende. Ari ngize ngo ugiye gufuha ngo ntitujye kunyura kuri Doroteya tutiswa hano tugende. Tugende. Ubundi izo nzara wazura zitu. Sibyo birakureba. Inzoga zisinyitse ushaka ngo banyuzemo izindi. Ibyo birakureba. Umutasha sa birarangiye ajya kwifatira agacupa ngo ndi kubona namwe mucendeye. Gusesa urubyiruko rw'izi minsi. Urubyiruko ari mutekano. Hanagurira nyina we. Ingana dada izo ni inzoga ziri kugongoza. Inzoga ari weho nawe unywaga cyane ninde? Umugore wa mumbwire. Amacupa 2 ubwonko. Abiri. Arenzaho n'ibishashi. Ibiki bajuramo Niko ibipfizi. Babyitaga ibipfizi. Ariko banywa inzoga, babanje kunywa mubuzaga kunywa inzoga. Umva, cya cyane cyamani ujya kunywa undagere. Mureke avuge, mureke Nakugurira icyaha. Nakuzwihinyura shaka. Nawe wige kunywa inzoga. Vumvura nuremvugahereza vumvura. Uyu papa ntabwo ankuriraga ibyo kurya, aragendaga iyo yanyweye inzoga kandi ngo nushaka uve ugenda uryame ukarya. Ibi bintu niko Uraza tujyane mu kabari wangegeraho. Tangiye kumutuka. Wimutuka, wimutuka, ahamagara abayobozi. None uri iki wowe uri kunsebya mu iyi mbaga? Babibwira rero ni uko sogokuru wawe. Ushaka ngo nkuribate sha, umugore wenda nyirahwere. Muze nakugurira agacupa. Nyirahwereke. Nakugurira akamabyi agacupa. nkwereke ngo Nakugurira agacupa. Wakutse. Nakugurira agacupa. Urukumva bakutse sha. Nakugurira agacupa. Wakutse. Uranywa agacupa. Ntabwo agusabye icupa. Ubitse iki kanze ndebe mbere yuko uvuga nkuramuri ntawe wahagaze. Nafata ideni. Afata ideni kwanjye. Arega rero hari igihe niyindikishije gutyo urwagwa gutya muri kundebera. Unywera kanjye. Kwa Nyabitabara. Yabizaba. Kandagiraga karyoshye. Ntabwo ndakujyana. Wewe ubwo twumvikanye sha. Ahubwo Ariko se nawe bagiye njye nta kugura nubwo nzi, ntabwo nzi ibyo tuje gutora ni ibiki. Tuje gutora ciyama nyina visi ciyama ibyo nibigisha n'umunyamabanga. Nanjye ibyo bintu ndi kumva biryoshye, reka mve kwicara numve. Kwicara wumve se ubundi wadutazi uje gutora mubwiye ko turaganira. Arega nta mwize ubwo navuga ngo vuze. Musisi ni ibiki wanumbagane? None umbwiye ibiki? Ugiye kwisifera ugiye ngwiki. Visi Wewe uri ikigo cy'imbere mubwiye rata visi ciyama. Ndi kumva weho warasomye. Urukumva ko mba narasomye za Ariko gisiyoneri. bagutoreye ukuri. Si ubu ubibona se? Umugabo wanjye yarize she, yashomye za Ni vigisiyoneri. umugabo wawe, ni umugabo wawe sha. Ubundi mwasezeranye ivangamutungo ni ibitukanye. Umva rero nawe. Mwasezeranye iki? Ibyo ntabwo bikureba. Twasezeranye kujya turasangira igipinzi akaza kwa nyina. Eh? Ubu ntagararaga iwawe. Yamubwiraga ngo dukore umwana kanga se uyu naza kumushaka hirya. N'uyu ntayacuze si wa kigoryi we? Umusaza w'ikigoryi. Wari wabona ari gucura imfunguzo z'iwanyu? Yego mama, ndumiwe ngo ngiki. Wari waba uyu ni bado mubonaga ari gupfura inzunguzo. Nari mubonyemo rw'amakuru. Bamakuru nawe uramumenya. Nawe nzi ko acuraga imfunguzo. None uyu uri kubona ahetse igikapu cy'abacuzi. Mugazi. Afite inkoni. Afite inkoni iyo irebaga ku ngufuri zigafunguka. Si abantu bako kuva gutora ko bandindije ko buriya bari batuma ndaka nkajya kunywera. Ubundi n'igihebe biratoraga dore n'umutsa. Ubusitani buravuna wangegera we umusaza. Utandukira umugabo rero. Kandi ubu wasanga wambaye macigo wayikuramo kakanya ntayo nambara. None ungana gute ubwo wambaye iki? None se nimba navunje kandi wasanga kinyamariye mu bwonko. Murambaranaga. Namaraga nawe. Ubwo ni doroteya wayizanye. Ariko Dorote yihozaga mu kanwa. Uyu mudamu ubwira ngo ampe n'ijana ryo kuyogoshesha nanjye umusatsi gumereye nabi. Zabaye nk'amasaka. Ndashaka urwembe wangegera we ngukute ijana ryo kuyogosha iryo kuyaha abogoshi nari mu cyago wangegera we. Turaje tuje gutora, mwaje kuvuga ibibazo Ariko byanyu. Muhaguruke dutahe. Itonde gutya. Reka niyumvire umuzukuru wanjye ko wasanga weho n'icyo kigabo bigiraga sa. Wowe na Dorote. Hari ibizimu bimutereza. Na nyoko yarahukanye nawe wahukanye. Tumujyane muri muramazi sha. Ariko Umujyane nk'abo muri uyu mwana. Nawe nawe abanyamagambo. Twitaye. Piganira wawe. Amatora yararangiye, twitaye tumenye uko watoye. Tujya kwa Nyabigaba. Ntahabwemereye. Nzigana icyangwa cyangwa urangurira icyanganya. Ari ijana mfite.